Munsi gusa, n'ejo hazaza dufite ibyiringiro. Ikindi cya kabiri, dufite ibyiringiro by'uko Imana yaduhaye Yesu, yaduteguriye n'ubwabo. Haleluya. Ikindi cya gatatu, dufite ibyiringiro kuko itorero, haleluya, umwami waryo umwe urirwanira intambara mu gitondo na nijoro. Turashimira Imana, dushimiye ubuyobozi bwite bw'itorero rya paruwasi n'ubucidikoni n'amakanisa. Bantu mwese muri hano muri mu nshingano z'ubuyobozi, kwegereza abakristo b'inaha ngaha n'abantu bose bahatuye ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha. Hanyuma ntabwo uyu munsi nk'uko bisanzwe duteranira mu rusengero, ariko uyu munsi twaje ku musozi. Abantu batuye inaha ngaha, haleluya. Amen. Abantu mutuye hano hafi, haleluya. Amen. Mwakoze kutwakira. Haleluya. Amen. Nitwa Ntukabumwe Daniel. Data umbyara yitwaga Bapfakurera Stefano, avukana n'abana bagera mu 10. Yavutse ariwe muhungu wenyine. Hanyuma hariho abana babiri mu bana 10 bari baravukanye. Avutse ariwe muhungu, ngo bamwita Bapfakurera, ntawe uzi uko bizagenda, ntawe uzi uko bizagira gute. Hanyuma abyaye umuhungu wa mbere arapfa, abyaye wa kabiri agumaho, wa gatatu aba umukobwa, uwa kane nzari jyewe. Hanyuma kubera z'imiruho y'iwabo, mfite imyaka 6. Iyo myaka 6 yapfuyemo yari amaze gushakamo abagore 3. Ubwo ngubwo kuyo nari mfite. Mama we yapfuye mfite 5. Umwe yapfuye ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 5 95. Data apfa ku itariki 15 z'ukwa 6 96. Dusigarana na nyogokuru n'abandi bavandimwe nyine, ubwo bari bandi inyuma n'abandi bari bandi imbere. Nisanga muri ubwo buzima bwari buruhije umutima, budasize n'umubiri. Dusigarana nyogokuru, mu baba bana bose yari yarabyaye hari hasigaye data wenyine, nawe barapfuye. Asigara we wenyine yarabyaye, asigarana twebwe abuzukuru be, tumusigara mu maso. Ibyadukoreye byose sinabimurenganyiriza, byari ibikomere byo mu mutima. Yagize ibikomere byo kutiyumvisha ko natwe tuzakura. Abati n'izi nzingo zizakura. Mushiki wanjye wari mukuru na mukuru wanjye wari mukuru babonye ibyo byose bibaye, bahita bigendera. Umwe ajya i Butare, undi ajya i Kigali. Ndangije ngirane ndasigara. Bivugira iki impamvu ntangiye mbibwira nti ndashimira Imana itagita abantu mu nzira. Reka nkubwire, wakwiringira amaboko y'abakomeye, ejo akagusiga mu nzira ukijyana. Ariko Yesu, nasomye Bibiliya irambwira ngo nzaheka imvi zizarinda ziburenze nkibaheka. Uririmbyi ahita yuzura umwuka aravuga ngo turi ku mugongo w'Imana. Hanyuma hano nabanyema ababyeyi bahetse, nta mwana ucuka ku mubyeyi. Igihe cyose ahora ari umwana k'uwo mubyeyi. Ariko hari ikintu nabonye, iyo umwana yamenye kwigenga amushyira hasi. Ubu wameka mu mugongo ukamvana hano ukangeza hariya hakurya, wangezayo. Kano kana kari gutambuka hano wagaheka kakagezayo, si waba wamwirukije ukamubwira ati nawe shyiraho akawe? Kubera iki uyu mwana ashyiraho? Bimwe mu biranga umwana wakuze, aravuka akigaragura, akubika inda, agashinga amavi, agakambakamba, agahagurukira ku meza cyangwa ku ntebe, agatera udutambwe. Yamaze gutera agatambwe kamwe agahagarara agakomera, agatera akandi agahagarara agakomera, agatera akandi agahagarara agakomera. Umubyeyi aravuga ati hashimwe Yesu umpaye umwana wuzuye. Ababyeyi mwatubyaye, Imana ibaha umugisha. Hanyuma njya ngira icyifuzo cyo gusengera umubyeyi uwo ari we wese aho ari. Hari impamvu ebyiri zituma asenga iryo sengero. Iyo ugize amahirwe ugatwita, ni umugisha uturuka ku Mana, ntabwo utangwa n'umuntu n'umwe. Hanyuma rimwe na rimwe ntabwo uba uzi ngo uzabyara umuntu cyangwa uzabyara igisimba. Iyo ugize amahirwe ukabyara umuntu, hari n'ababyara igisimba, narababonye. Hanyuma iyo ugize amahirwe ukamubyara, ukabona arigaragura, ukabona atangiye guhaguruka, uravuga ati Imana ishimwe, umwana wanjye arimo arakura. Kandi uko umwana akura ntabwo ubimenya, bimenywa n'Iyamuremye. Wowe icyo ushinzwe ni ukumwoza, ukamuha ibere, ukamuha ibyo kurya, ariko imikurire ye ntabwo wayimenya. Uko Imana yamukurije mu nda ya mama we, ni nako imukuriza ikamurinda. Bivuze iki? Imurinda akigaragura, ikamurinda akambakamba, ikamurinda nahagurutse kugeza uko ngana. Imana ntimusige. Bibiliya narayisomye irambwira ngo umubyeyi yakwibagirwa, ngo ariko Imana ntiyakwibagirwa umuntu yaremye. Umva tudafite ubuvugiro. Hanyuma mwana iyo amaze gukura mushyira mu nzira akigenza. Ikindi cya mbere, mbere y'uko agenda, iyo uhetse umwana, umubyeyi niwe ugenda, umwana bari mu mugongo. Ikindi, umubyeyi amenyera umwana ibimukwiriye. Iteka umwana asaba umubyeyi ibyo akeneye, umubyeyi akamuha ibimukwiriye. Uko niko tujya imbere y'Imana dusaba, Mana uzamfashe runaka uzamwice. Yarangiza kubera ko ibona ibyo ngibyo bidakwiriye, ikagiha ibigukwiriye byo kukurinda, nawe ikamurinda kugeza imuhaye agakiza. Yesu ashimwe. Hanyuma uyu mubyeyi ahetse umwana, hari ibintu bitatu by'ingenzi adashobora kwibagirwa. Ninde ufite umwana muto yangiye? Ibihe bintu bitatu by'ingenzi udashobora kwibagirwa uri mu muhanda uri kugenda, ugiye kugenda. Ibintu bitatu by'ingenzi utakwibagirwa. Icyo ni kimwe. Ibyo ngibyo birabaye, nta kibazo, urakoze. Uyu mubyeyi ugiye ku rugendo, iyo amaze gutegura umwana, afata umutaka, agafata ikigoma, yego, yarangiza agafata n'agashuka. Ibindi bikurikiraho bimenywa n'umubyeyi, umwana ntabyitayeho. Ibyo kurya n'ibyo kunywa bimenywa n'umubyeyi, umwana ntabyitayeho. Hanyuma ndetse n'ikigoma ntibyaba. Ibi bintu bitatu umubyeyi abisize, wavuga ati uyu muntu yataye umutwe. Ko bigenda iyo izuba rivuye, umubyeyi amenya ko akwiriye gutwikira umwana, akamenya ko akwiriye kumuheka, akajya ajisha, akongera agasimbiza, akongera akajisha, agashyiraho agashuka. Muvuge ngo amen. Uko niko umuntu Imana imuheka mu mugongo wayo. Ariko mwa babyeyi, waheka umwana yiyanduje? Yiyanduje wamuheka? Si ubanza ukamutunganya? Iyo tuje tukaririmba ngo turi ku mugongo w'Imana, ye baba twese, uhita wumva ko kuri ku mugongo w'Imana. Naho iwanyu bataguhetse, ugahita uvuga ati ubwo ndi ku mugongo w'Imana, nta kibazo. Reka ngaruke. Hanyuma muri icyo gihe nari nsigaye, akana gato kankurikiraga kavukaga kuri mama, kari kamaze kuzuza umwaka umwe. Mukuru wanjye aragiye, mushiki wanjye mukuru aragiye, kubera ko mama ariwe wapfuye mbere. Hanyuma umuryango uramudufasha, uramufata ko natwe twari batoya. Data amaze gupfa aravuga ati tu yewe mushyikire ibyanyu, kubera ko umwe aragenda ejo, undi akurikira ejo bundi, n'undi akurikira ejo bundi. Bahita bamunzanira nawe ajya mu bandi. Mare kumushyira mu bandi rero birumvikana uwo mwana w'umwaka umwe ndetse n'abandi bari bamuri imbere nagombaga kubitaho nka se wababyaye nanjye ku myaka nari mfite. Igihe cyiza kugera abana barananiza, nanjye numva ndarushya umutima wenda guturika. Ndavuga ngo ibi byana bya Sitefana sinjye wabibyaye ngo mbiheke, reka mbite nanjye nigirire ne nigende, nanjye mbisiga mu nzu nigende. Ntabwo barariraga nkarira, noneho twirirwaga turwana buri munsi. Nari mfite karumuna kanjye karagasa ariko makundura, nakabwiraga nabi kakansharatse wambyaye. Twese twari twarihebye twaranutse. Wamutuma igikoresho mu nzu akakubwira ngo genda ukizanire ntiwambya. Hano ariko undi wamugani ibyana narabibyaye. Ndahaguruka mbi iwacu. Abantu bazi biriya bice by'ihuye ahantu habera isoko ry'inka ku Rugogo. Navuye iwacu njyayo n'amaguru urugendo rw'amasaha nk'atatu cyangwa ane, ngo ndimo ndahunga abana ba Sitefano. Njyayo ngerayo ndaryama noneho nagiye ngiye kuragira inka. Noneho umukecuru bari bashyiriye andebye abona ndakana nise azajya zirukanka nanjye nzajya ndira. Arabaza se wa mwana we uzajya ukora iki? Nje kuragira inka. Ese urabona wazitangira zirutse? Ndavuga nti nazitangira ariko. Arandeba aravuga ngo uberewe no koza amasahane ukavoma inka zo ntiwazijya inyuma. Nguma herega. Namaze nk'icyumweru ndangije ndaryama ndarota. Ndota nasubiye iwacu mbona babana bishwe n'inzara. Ye babawe mbona yabishe. Ijwi rirampamagara rirambwira ngo Daniel ntikarame uri kurya neza pe. None nari narihaye uburyo bwo kuryama, namaraga kuhaga ahita ndyama n'ubitsinda cyangwa ngaramye ngo nzagira agatuza kanini. Yambwira ngo uri kurya neza, ndavuga nti cyane. Ngo bene Sitefana wababonye, ngo abana b'iwanyu wababonye, ni nababonye. Ndambwira ngo bari abana n'ibitwa n'inzara nzabakubaza, ariko nubitaho nzabaguhembera. Amina, haleluya. Nabyutse mu gitondo cya kare mpita nsezera abo bantu bo mu rugo barambwira urasaze se? Narahageze noneho bangirira icyizere gikomeye, ariko nkaba naragacakura mu buryo bwo kubara amafaranga. Noneho bakajya bashyira ku ngunguru y'ikigage nkirirwa mpima, ngo ntabwo byashobokaga ko wantwara n'igiceri cy'icumi, naragukubitaga tukakirwanira paka, ntabwo byashobokaga. Hanyuma bangirira icyizere banshyira ku ngunguru y'ikigage nkajya nirirwa mpima. Umukecuru arankunda arambwira ati noneho byarenze kuba umukozi waha uri umwana waha, anyigisha no guteka umusemburo w'ikigage. Bukeye mu gitondo mbasezeyeho arangije ararira arambwira ngo ugiye he? Ndambwira nti ndatashye. None se utashye gukora iki? Ningiye mu rugo umutima wambuyemo. Fata inzira. Ndabyibuka icyo gihe yampaye icyatanu, oya yampaye bitatu. Arambwira ati umva rero nugera mu nzira ugure icyo ushaka ugure na barumuna bawe. Ngera ku isoko ku Rugogo mpita agakote, mpita n'ipantaro y'ikoboyi, mpita manuka n'ibirenge nirukanka nsubira iwacu. Ngiye ibyo narose nsanga niko bimeze. Hanyuma ngira ngo babana bisubiyeho, sanga ahubwo babaye babi bukubye uko bari bameze. Avuga ariko se noneho ntabwo nta nubwo nari nsobanukiwe wambwiye iryo jwi. Nagira ngo ni Stefano wampamagaye, ubwo nari nzi ko azagaruka akampembera ko nasigaranye abana be, ntabwo nari namenye ijwi ryambwiye ari irihe. Hanyuma ndagenda ba bana ndabaruhana, nkajya muheka nkamujyana guca inshuro ahantu runaka, nkongera nkamugarukana, nkagira nyogokuru. Navuze ngo ntabwo namurenganya, ariko hari naho nageraga nkamurenganya. Noneho yamperezaga amasaka nk'ibiro nk'icumi, akambwira ngo ngaho bisya. Ubu nari nzi gusya ku rusyo, nzi kugosoza urutaro, hanyuma nkabisya, nasoza akampemba 100, igiceri cy'100. Noneho umwana, noneho kuriya iwacu twajya tugira abana barushya. Ndashimira Imana ko yantandukanyije n'umuryango w'iwacu. Ndavuga nti ndi mwene Imana, sinyiri mwene Stefano. Hanyuma ndabishimira Imana. Noneho abana b'iwacu icyo gihe bararushyaga ku rwego rukomeye, wasya umetse wabibyiye, zishyire hasi, zishyire hasi, ariko wagiye hasi wa mwana we mwiyame. Nasozaga gusya, najya nunamuka mfashe gutya mu mugongo, ariko ndashima Yesu wa nyuma rwanyunamye. Haleluya! Yarebye uwo muruho wanjye aranyunamura. Amina, haleluya. Abana babaho, turabana, turakura. Hanyuma ubwo ngubwo niko imyaka yagendaga yicuma. Ubwo ngubwo urumva 96, 97 mpita ishuri. Rimwe na rimwe nkasiba kujya ku ishuri nagiye gushaka amafaranga yo kugura ikayi n'ikaramu. Ubundi.